Abahoze batuye mu manegeka batujwe mu midugudu y'icyitegererezo baravuga ko ubuzima bwabo bwahindutse kubera ko ubuzima bwabo bwasaga nk'uri mu kaga. Barimo basaba bagenzi babo rero bakiri muri ibyo bice ko bagerageza kubivamo hakiri kare. Robert Byiringiro yabasuye reka tubwire uko yabisanze. Mu mvura nyinshi yaguye mu duce dutandukanye mu karere ka Gakenke yatumye urugendo rwacu rwerekeza ku mudugudu wa Kagano mu murenge wa Muzo rugorana, ariko kubw'amahirwe tugerayo amahoro. Nzamwita Arine ni umubyeyi w'abana batanu, naho Rwakagiyo Theogene afite abana batatu, ni bamwe mu bagize imiryango icumi imaze gutuzwa muri uyu mudugudu. Inzu batujwemo zigizwe n'ibyumba bitatu n'uruganiriro, igikoni, ubwiherero n'ibigega bifata amazi. Yewe kuturumva twishimye, turishimye mbese n'ijuru twarigezemo. Aho twagereye hano ku mibereho yarahindutse, ari ukuryama ari no mu bitekerezo. Iyo waraye neza utekereza neza bitandukanye n'aho twari turi. Imibereho yahindutse neza. Inzu yanjye ndimo ni ibyumba bitatu na salo dararimo, intebe nziza baduhaye n'ibijyamirwa, nta kibazo, byose za matera n'ibyo kwiyorosa byose turabifite. Ayi ayi, ndashimira ubuyobozi bw'igihugu, perezida wacu nyakubahwa Paul Kagame, ko yatugejeje ku bintu byiza, yatugejeje ku majyambere. Wa Mahoro Liliane we yaherutse gutuzwa muri site ya Kinama mu murenge wa Mugunga. Avuga ko akurikije uko imvura yarayigwa, asanga bakiri mu manegeka bafite ubushobozi bakwimuka, batabufite bagafashwa. Imvura yo ni nyinshi kubera ko nuko umugoroba yaguye cyane. Bagenzi bacu basigaye twabagira inama yo kuva mu manegeka bitewe n'uko imvura igiye kugwa ni nyinshi cyane. Gakenke na karere kazwiho kugira imisozi miremire ihanamye, ndetse hakunze kwibasirwa n'ibiza biterwa n'imvura nyinshi. Bamwe mu bagituye ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga bavuga ko bategereje kwimurwa na leta, nubwo ku rundi ruhande hari abafite ubushobozi binangiye gusiga imitungo yabo. Kuba tuba tukiri mu manegeka tubura ubushobozi bwo kwimuka no gusiga imitungo yacu bikaba ikibazo. Natura tudasinzire nk'imvura yaguye, ariko tukaba twasaba ubufasha, natwe mukaba mwareba ukuntu mwadutuza ku mudugudu, mwaba mugize neza mukadusabira ubufasha rwose natwe bikatugeraho. Iyi mvura iri kugwa kandi ikagwa nabi rwose bishoboka, ku buryo iguye cyane cyane nk'iyo bwije ntago dushobora kuba twasinzira. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Gakenke niyo senga Heme Francois avuga ko mu ngengo y'imari y'uyu mwaka hari imiryango irenga 200 bateganya kwimura. Kuri gahunda nziza nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye umushinga ukorera mu karere ka Gakenke mu murenge wa Muzo ndetse n'uwa Muyongwe, uburaho tugiye kubaka mu amazu asaga 230. Ayo mazu rero agiye kubakwa muri ingengo y'imari, ku buryo dusanga none hazadufasha koko abaturage bahazengurutse batuye mu manegeka noneho ko bazabona aho batura. Tukaba dushishikariza abaturage kwitabira kujya gutura ahantu kuko hemewe guturwa, kugira ngo hahantu hashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga bahave. Bamwe mu batuye Gakenke bavuga ko ngo bakurikije integuza bahora babwirwa n'ubuyobozi ko imvura izagwa ari nyinshi, kuri ubu bafashe ingamba zo kuzirika ibisenge by'inzu no guca imiyoboro y'amazi. Muri uyu mwaka akarere ka Gakenke kamaze kwimura imiryango irenga 180 yatujwe mu midugudu kuri site zateganyijwe, ni mu gihe hakiri imiryango irenga 1000 ikeneye kwimurwa. Robert Byiringiro mu karere ka Gakenke.